Iyi ntama yakabye n'abatutsi iragukora. Iyi ndama yakoreye yanjye viol, urumva yayifashe ku ngufu. Mana nyagasani, ni intama zisigaye zitwa viol. Uzi ibyabaye? Nyina yakoze viol. Viol. Yakoze viol. Yego, mukomere, mukomere. Waba uzi ibintu byabaye? Umva sha. Kuje utagwiyambitse. Intama abiri. Nayizicara haruguru. Yamaye nka data, mwene pasiteri bazivamo. Waba uzanagiye? Reka tana nasize nyishegurije, ndago narinze ahantu ho yagiye. Yewe data we, intama yanjye ni kuri RIB. Mwahageze se muri guhinda bw'ibikoka bivemo intama yanjye? Iyi ndama nshaka ko muyicira urubanza rwo kuyibaga. Umunywanyi wanjye. Ibi bintu ndavuga ngabigamba ihuza amaboko wakoze warugore ubwo wabonye ibintu by'abagore. Yesu. Pasiteri bazivamo. Yego. Yego. Bigamire mwa bigamire. Akazakumira kandi irahira, pasiteri bazivamo. Bigamire. Intama yakabye n'abatutsi iragukora. Iyi ndama yakoreye yanjye viol. Viol. Urumva yayifashe ku ngufu. Mana nyagasani, intama zisigaye zitwa viol. Iyi ngo nyine. Ntibishoboka. Uwerekeje he? Eh? Wijyanye? Nyijyanye kuri RIB. Akasakumirura ngo iki? Nyijyanye kuri RIB. Sawa sawa sha, sawa sha, ndaje ngwereke. Sawa, wamaze. Agasha, ibi bintu simbyumva. Intama kuri RIB akanakumbira kabina batetse inkuru rwose dukorere mu gihugu. Kagira batetse. Yego, mukomere, mukomere. Waba uzi ibintu byabaye? Umva sha. Kuje utagwiyambitse. Intama abiri. Nayizicara haruguru. Yamaye nka data, mwene pasiteri bazivamo. Waba uzanagiye? Reka tana nasize nyishegurije, ndago narinze ahantu ho yagiye. Yewe data we, intama yanjye ni kuri RIB. Ahubwo kurikirana hakiri kare. Kuri RIB se yagiye gereza gukora kare. ibi? Ubu ngubu igiye muri gereza birarangiye, amateka yasubiyemo. Muri gereza? Muri gereza. Ukoramo iki sikandi none uramu kubazivamo kugira ngo yarasa? Uzi ibyabaye? Nyina yakoze viol. Viol. Yakoze viol. Akanakumira, indama se zikoraga viol? Yamaye. Akubwiye ko yerekeje kuri Njye RIB ya? numiwe. RIB ahantu herereye wazi? Umanutse hepfo gato higira hariya. Ni wari. Kurikirana hakiri kare ahubwo. Akanakumira, tugende nawe, ndore ndagusubira mu nzu. Have ngwere. Akanashoboka, iteka yisubiyemo. Indama yagiye kuri viol, sinzi kubyiyumvira. Indama yakoze viol. Ngiye none igiye kuri RIB. Kuri RIB indama irisha birarangiye. Bishoboka. Kurikirana hakiri kare na buri sheni irisheni hakiri kare. Iri kurya agasheni, nta sheni idacika izarivamo yose niba yari ibyana. Kaje note nge nta marora yarasigaye ry'abana kabisa. Isigaye ijya. Yarasigaye ry'ibyana y'abantu ngo yarimeze nabi, none umunsi ubaye. None uyu munsi ubaye mwishemese ni 40. Ibintu bikiza gute? Baragarukiza mu nzira ngaho rero. Niba ibintu ntibishoboka, ibintu ntibishoboka, ibintu ntibishoboka. Yari ifite ingeso. Yari ifite ingeso kandi ntibishoboka. Ha, reka tugere aho twagize aho ngaho rero. Mwahageze se muri guhinda bw'ibivoka bivemo? Yagiye. Intama yanjye! Mwebwe mutozaga intama zanyu kugeza zirafata izindi ku ngufu. Muyobozi! Saa kumi nona. Muyobozi! Yego pasiteri. Ibi iki kibazo cyanyu kigenda n'icyumbe. Agasaa kumi. Ibintu byo noneho nabibara ng'ibiki noneho? Iyi ndama se yakoze iki kwa Iyi ndama yaviyo. Akanakumira. Reka Akanakumira. da. Akanakumira. Iyi ndama yagize uti? Ngaho nyumvire. Munyumvire. Iyi Munyumvire. ndama yagize uti? Iyi ndama yafashe iyanjye ku ngufu. Ngenda ndi kubyumva Iki neza. kibazo gikize yaviyo. Noneho wowe wayifashe? Ngewe nayifashe. Yaviyo yiyande se? Iyanjye bati na n'ubu iri kwa muganga. Reka da. CHK bati. Urashize none tubigenze ute mbe pasiteri Bazimba? Mu mateka y'isi binjije ibintu nibwo twabyumva. Iyi ndama nshaka ko muyicira urubanza rwo kuyibaga. Umunywanyi wanjye. Nyumvire, Ibintu nyumvire. twabyumva gute? Ibi Intama bintu zisigaye zikava ku ntibishoboka. ngufu. Ni ukuyibeshyera, ni ukuyibeshyera. None wowe kabyina batetse uri kubyumva Ati gute? iyi ndama yawe ifite ingeso. Yahohoteye iyuyu, umbwira ngo tubigenze gute? Nibyo. Indama yanjye rero ngiye mu kuyibeshyera. None wowe ufite ikimenyetso kigaragaza ko yayigiye? Ikimenyetso cya mbere, yanjye iri kugendera mu gataka. Ikimenyetso cya kabiri, iri mu bitaro senduzi. Oya da. Mu bitaro se hashika. Nimba ari gutyo yarengereye, nimba ari gutyo Iyi yarengereye. ndama nakubwiye ngo uzayikateho bino bintu byayo ubyose ubijye. Ariko rero ubutango yigezeho guhohotera inama ya Rukundo. Yameze umuremure bati Sha. Wowe wifashe ku minwa. Oya, nimba ari gutyo, nimba ikunda guhohotera izindi, ubwo nawe ni ukuyijya. Urarenzaho iki? Mu mwanya wanjye ibintu ntabwo twabyemera. Izi Uremera ntama gusaba nkurikije imbabazi? Zumvikanye. Uri kurenzaho iki? Bati uri kubona uri nk'igitumbwe kiri mu giti wahurutse, turayibaga. Reka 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 reka, ni iy'umugore, nta nubwo ari n'iyawe. Mugore, oya oya, kabira bati Mugiye kunayibaga? Nta kintu dupfaga. Munagiye kuyibaga? Nta kintu dupfaga usibye ubukunguzi bw'indama yawe. Muyobozi, muyobozi. Yego. Wowe uri kubyanzura, uri kubivugaho iki? Njyewe ndabona ukuntu byokagombye kugenda, kubera ko ino ndama ikundira guhohotera izindi. Nibyo. Umwanzuro, genda uyibage ungarure ibiro 3. Ntabwo wa muyobozi. Nanjye Genda uyibage, genda uburenganzira. Wowe uri kubyumva gutya cyangwa tuyitisha tuyite muri gereza ijye Yego. igira giki igira imbumbu. Ariko mu mwanya wanjye kabyina batetse hano karuniko, reka bayibage twirinde, n'ubundi nayo mfite n'amerwe. N'ubundi mubonaga mubaga mugiraga ibitekerezo bizima. Nawe dada, nari nzi ngo ni wowe nshuti mfite. Agiye kuzamura ibyana by'abandi. Ihe inama mwa Indama Ifite n'umupfu we. Indama, ariko banza nayo iri Bati- kuzengereza indama z'abandi, zengereza indama, ariko ubundi Abo ngenda nyibishima. Ntibayibage. Ndajya amatsaye. Nibashake bayibage. Nibayibage tutugiye ndazimba. Imana dusengera. Iyo mana irakomeye da, ngiye kwirira ku kanyama. Reka tuyitogore. Nabwiye n'umugore ngo tuyibage aranga, yari yaranze.